biroroshye bishobora gukoreshwa mu gutegura amafunguro atandukanye. Byiza bigira intungamubiri nyinshi. Ni byiza kubana kuko bibarinda kurwara indwara zituruka ku mirire mibi. Ni byiza ku bantu bakuze kuko bibarinda kurwara nka diabete na kanseri. Ibihumyo ushobora kubitegura mu mwanya w'inyama. Bigira ibinure bike, kubitegura biroroshye kandi birihuta ugereranije n'inyama. Hari uburyo bwinshi butandukanye bwo gukatamo ibihumyo. Ibihumyo ushobora kubikatamo uduce tunini twa mandenye. Ushobora kubikatamo uduce dutoya twa mandenye. Ushobora no kubikatamo uduce duto cyane twa mandenye. Uku niko ibihumyo biba bikase mbere yo kubiteka. Uku niko ibihumyo biba bimeze iyo umajije kubiteka. Ushobora kuba watekaga agatogo wifashishije inyama cyangwa ibindi tugiye guteka agatogo twifashishije ibihumyo. Kugira ngo uteke agatogo k'ibihumyo ukenera ibi bikurikira: inusu y'ibihumyo, igitoki, ibitunguru, tungurusumu, seleri, magi. Udafite magi nako wagateka. Inyanya, karoti, ubunyobwa buseye, amavuta y'ubuto, akayiko k'umunyu. Iyo umajije kubona ibikenerwa byose, uterura isafuriya yawe ukayishyira ku ziko, ugashyiramo amavuta, upima ikirushe, amavuta yamara gushya, ugashyiramo ibitunguru, karoti, seleri, ugashyiramo tungurusumu, ukavanga, hanyuma ugakurikizaho ibihumyo. Kubera ko ibihumyo bigira amazi, urabireka amazi akabanza agasa nk'akamukama. Ugashyiramo inyanya, ugashyiramo igitoki, ukavanga, hanyuma ugashyiramo amazi ibikombe bibiri, ukareka bigatogota. Iyo bimaze gutogota, ugriya ubunyobwa ukaza kubusukamo nyuma, hanyuma ugashyiramo umunyu, ugakurikizaho magi. Umuryango wanjye unezezwa no kurya ibiryo birimo ibihumyo. Ndizera ko nawe umuryango wawe uzishimira kurya ibiryo irimo ibihumyo.